muve mushira genda nta mazi ufite mureke wese shira mu izina rya Yesu shira musike mu muri bangahe ari mu gatuza rero muvemo abari mu butumwa muvemo boresho rudasanzwe aho mu gatuza ku bitugu boresho rudasanzwe mu izina rya Yesu ushire bose tabi ushiremo usoke mugende n'amazi yo kubata mugende bari mugende nyabindi soka biteka amahembe musoke mwese nabye soka genda shiramo muvemo ndabuze ko bigende ndabuze ko mushyira kute usoke ngamusoke bigende n'izina rya Yesu ebe twabakete muragenda cyane bigende musoke reka dusome mu izina rya Yesu ku murongo wa 14 haravuze ngo Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagayi aramubaza ati ubaye ute Hagayi we witinya kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu abaye haguruka byutsa umuhungu umufate mu maboko kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Amen. Mwakira ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Baje kubatsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Dushimira Imana yo kutwemereye kuba turi hano guterana kwera, tutateranijwe n'ibindi ahubwo duteranye kuko umugambi w'Imana. Amena. Yesu ashimwe. Amena. Haleluya. Duteranye kuko umugambi w'Imana. Ntabwo duteranijwe n'ibindi ahubwo ni kuko umugambi w'Imana. Bisobanura ngo iyo yabishatse kandi yabikoze. Ntabwo rero amena. Haleluya. Iyo uri mu mugambi w'umuntu cyangwa se runaka, wawe nyine gutegura wa mugambi niwe aba afite ibyankenerwa byose bigomba gukora muri uwo mugambi bisobanuye. Amena. Niba ari uwatumiye abantu, abagomba kuba afite aho yicaza abantu, abagomba kuba afite ibyo yakiriza abantu, cyangwa ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa, cyangwa se kubarindira umutekano ndetse n'ibindi byose byatuma bava mu bantu bagenda banezerewe, bakagenda batamutuka cyangwa se batamutegura. Urumvikana? Yesu ashimwe. Akora ibishoboka byose kugira ngo abantu baje bamusanga, abakorere ibituma banezerwa, kugira ngo bagende bavuga ngo ni ukuri twanezerewe uriya muntu yatunejereje. Amena. Rero ntabwo ari umuntu noneho wadutumiye cyangwa se wapanga, ariko ni Imana. Nawe rero ntabwo uri. Aleluya. Imana iri gukora ibishoboka byose
atari kw'Imana yacu icyubahiro ukozwe n'isoni se. None se rero ndababwira ndabona mutumva ariko uraza kumva pe sibyo. Niba ari umugambi w'Imana ukaba ari wo wakuvanye mu ukakuzana n'umuzi yawe, ntabwo uri butahe uko waje, kuko Imana yakuzanye iragira ngo utahe uvuga kuko ari ukomera kwayo, uvuga imirimo n'ibitangaza byayo, kugira ngo ugende ushyize hejuru mu izina ryayo. N'abakubaza bakubaze ko se uvuye ati mvuye gusenga, bakubaza ati byagenzeho ati nabonye ukuboko kw'Imana. Amena. Imana uyu munsi yasuye. Yesu nashimye. Yewe yasuye yamuwe. Abakeneye ko bakora mu ngofero yazikoze. Usigare kwirwaniza. Yesu nashimye. Haleluya. Nabo rero shakisha uburyo nabo yaza gukora muri izo ngofero kuko ntabwo zirwaye, ahubwo ni ukugira ngo haleluya akunezeze. Uzi ko ari umuntu ukuramutsa. Yesu nashimye. Yarangiza akajya akajya kongera agakubita Yesu nashimye. Akakunda gutsinda agakuramutsa n'indamutsi 10 cyangwa 20 akuhobera. Uyu munsi ari kuguhobera rimwe, akuguhobere inshuro bitewe ushaka ko iri bugukorere. Iya mbere isoni ziba, iya kabiri ikiza kubaya tuyivugura imiryango yawe. Amena. Amena. Yesu nashimye. Ariko uko biri kose turabizi ko mu ijuru hari Imana. Amena. Kandi turabizi ko ikora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu. Hano rero dusomye amagambo. Yesu nashimye. Amena. Aratubwiye ngo Imana yumva ijwi ry'uwo mwana w'umuhungu. Imana yumva ijwi. Ariko igikomeye kandi kinatangaje, uyu mwana ntabwo yigeze asenga asaba Imana ngo imutabare, ahubwo nyina niwe wasenze asaba Imana aravuga ngo Mana ibi tuhuye nabyo ni ibiki. Ariko none Imana kugira ngo yumve mama w'umwana, ahubwo yumve umwana. Haleluya. Yesu nashimye. Hari ikintu ushaka kugira ngo twumve cyangwa se dusobanukirwe, ni uko Imana amaso yayo n'amatwi yayo ari ku mugambi wayo. Ndavuze ngo amaso y'Imana n'amatwi y'Imana ari ku mugambi wayo. Niba uri umugambi w'Imana, amaso yayo yakuriho n'amatwi yayo yakuriho, kugira ngo yumve gusenga kwawe, irebe n'ibikurwanya n'ibiguhiga. Haleluya. Utaravuga izaba yavuze, utarataka izaba yatabaye, kuko Imana iri mu mugambi wayo. Yesu nashimye. Impamvu tubivuga gutyo, uyu mwana yavukaga ku mugore witwa Hagayi n'umugabo witwa Aburahamu. Ariko noneho Aburahamu hari isezerano yari afite, yari yarahawe n'Imana. Imana yaramubwiye ngo umwana wawe wese, ntabwo yavuze kuko azapfa, avuze ku mwana wawe wese. Ntibiterwa bitavuye kuko yavutse, ahubwo uwitwa wese nzamumugisha. Amena. Kandi nzamurinda. Haleluya. Ariko Aburahamu ngo amaze kwirukana Hagayi, ngo ageze mu butayu agacupa k'amazi yari yabaye karamushirana, kandi urugendo ruciye rurerure, ngo arebye Imana inyota imwishe. Haleluya. Ngo noneho Hagayi amwitazaho
neza. Haleluya. Nubwo abantu bakora mu rupfu, ariko Imana ikoramo mu kugira neza. Nubwo abantu bakora ko ntacyo umaze, Imana ikoramo Yesu arashimwe. Haleluya. Haleluya. Nubwo abantu bakwiyakora ntacyo uzimarira, n'ubundi ntacyo wakwimarira, ariko Imana idufiteho umugambi, niyo izakora ibintu n'ibitangaza. Amen. Muri make ntabwo bizaba ku bwawe, ahubwo bizaba ku itegeko ry'Imana, kubwo umugambi wawe. Iyi zina ibwiraga yongeye gutera uwo mwana, kuko uwo mwana nubwo avuze ko agiye gupfa, ariko jyewe ntabwo azapfa, kuko nzamugirira neza. Urupfu rwawe Imana ruhinduramo imigisha mu izina. Haleluya. Urupfu rwawe Imana ruhinduramo imigisha. Mwarimu yavuze ngo ibyo navuze Imana ihita ibikora. Yesu nashimwe. N'ubu igiye gukora n'ibindi. N'ubu igiye gukora n'ibindi. Amen. N'ubu igiye gukora n'ibindi. Nimureke mbabwire. Amen. Hari abantu bazi ko twavuma cyangwa twaciriwe Uwiteka. Kubera iki? Kuko iyo batureba babona yuko turi abantu basa naho tudafite icyo twimariye cyangwa se tudafite icyo twaba dufite mu buzima bwacu, ariko ndagira ngo ubwire ngo haleluya. Haleluya. Abana b'abantu barebesha amaso, ariko Imana ireba ku mugambi. Haleluya. Umugambi wayo urawukomeje, kandi umugambi wayo urawushyigikiye, kandi umugambi wayo urawuhagurukiye kugira ngo urwanirire izina. Yesu nashimwe. Amen. Amen. Yesu nashimwe cyane. Nibyo nabibwira mwarimu, n'uburije gukora n'ibindi, kandi ugiye kubonesha amaso. Yesu nashimwe. Kuko hari imiryango ubona Imana yigure ku buzima bwawe. Haleluya. Kandi izaba ari umugisha, kandi igiye kubikora byihuse, kandi mu kubikora Yesu nashimwe. Haleluya. Amen. Usibuke ko harimo n'iby'Imana. Amen. Mu cya cumi cyayo ndabizi ko uzayibararika kugura agakura. Bivuze bitarara. Azayazane. Azatanga n'urugero. Yesu nashimwe. Kuko azaba atubutse, kuyikura bizamunanira. Ariko azamenye ko Imana yarabivuze natabikora. Sentishira akadomo. Oya ntabwo izamukubita, ahubwo izahita igira kuki. Ati ntawe bigarukiye. Nta kindi nyuma kindi izongera kubona. Amen. Reka turi Imana yacu icyubahiro. Ngo Imana yubahutane kuwo mwana, irangije biranga yongera ufata uwo mwana, kubera ko ntazabura kumugirira neza. Haleluya. Uriya mwana batagushakira neza, uriya mwana batagukunze neza kuri wowe, hari n'abadatekereza ko wagirirwa neza, ariko umugambi w'Imana urakubwiye ngo ni uwo kukugirira neza. Nubwo wataha ngo amwitaruraho urugendo nk'urwa metero cyangwa metero zingana kugira ngo adapfa. Haleluya. Ariko ntabwo uzapfa, ahubwo Imana haleluya ije gukora imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Ngo irangije kubwira Hagari n'ubwo tutasomye ngo dore iriba
Amen. Yesu nashimwe. Imana yereka Hagayi yibwize itangire kugira umwana we Ishumayeli. Iramubwira ngo yewe nubwo se yabaye agacuma ariko genda guhimba. Haleluya. Imana nitanga n'abana. Umwana w'umuntu yaguhaye aba azi yuko amukuyeyo burundu ndetse akanabimucyurira. Yesu nashimwe. Yaba ikiro cy'umuceri uri burye saa saba gusa n'ijoro ugisubiye ariko shagira ukubwira ngo ndabona umeze neza cyangwa se bari kumwe agahita akabona usiku bwageze. Kiro kimwe cy'umuceri cyatushimura ngo siku bwageze iyo atangira bariho kiro cy'umuceri cyarakandeho niyo yabaye uvuga. Ariko Imana, haleluya, ntabwo igitabara mu Rwanda abantu batabara, ntabwo igikiza mu Rwanda abantu bazica, ahubwo itabaye ikoze irakora ikarangiza kandi umugisha wayo ntabwo igira umwagamo n'amazi. Yesu nashimwe. Amen. Tangira witoze ibintu by'ubuhanzi. Sibyo barufite muri gahunda. Yego batangiye kubyitoza buke ngo bigeze urabona kubyiga urumva bivuga cyane. Imana irakora izina rya Yesu. Amen. Amen. Izina rya Yesu. Amen. Kandi izabigoramo umugisha. Amen. Kuko nabonye uri usohora ingingo zawe zirakundwa azasubiza Isirayeli igorora. Amen. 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 Haleluya. Rero Imana yabiguhaye niyo utajya no mu ishuri niyo wabihimbira ahura ariko sinuje kuzajya mu ishuri uzarigemo. Sibyo? Ariko Imana irabiguhaye mu izina reka Imana yacu icyubahiro. Icare rero atari nk'aya abantu bakora uducupa twabo. Haleluya. Ariko Imana yararika abiwe abana nawe ndavuga umwana n'abana yarangiza abana bajyana mu mashuri y'ibihumbi 300 wa wundi agenda mu bandi akamujyana hano muri
amaze yuko abazabona kwerwa mu rugo nawe akagenda ajya kwiga ariko akigize amaso y'abana b'abantu nawe amarira y'ikigeraga n'umuhungu ashoboye amuha agacupa k'amazi icyonzi cye nuko aburamu ntabwo ari umukene ahubwo yarabuze ibyo yahuriye amana ahubwo yaramubwiye ngo nira nunapfa sinzongera kukwibuka kubera iki kugira ngo utazanera haleluya umugore ugana ku mwana wawe witwa Imana ntabwo nzabura kumugirira umugambi Imana kuri wowe ni ukukugirira neza. Umugambi Imana kuri wowe ni ukugutabara. Umugambi Imana kuri wowe ni ukukurwanirira. Umugambi Imana kuri wowe ni ukugukiza igisuzuguro cy'abazima n'abadayimoni. Umugambi Imana, haleluya haleluya, umugambi Imana kuri wowe ni uwo kukwira gukorwa n'isoni imbere y'amaso y'abanzi bawe. Umugambi Imana kuri wowe ni uwo kugushyira hejuru kuko ijambo ry'Imana tuvuga ngo Imana zigashyira hejuru. Umugambi Imana kuri wowe ni uwo kuguhindura amateka, haleluya, yarangiza ukamuhindura n'izina. Kamusanga Imana yacu icyubahiro niyo guhindura amateka, yarangiza ikaguhindura n'izina. Yesu ashimwe. Mureke mbabwize ukuri bene data, amazina mwitwa muri karitsiye ayo mwavanye iwanyu muri karitsiye niba yazi, kandi yo muri karitsiye nanone mubamo maze munyumve neza, Imana igiye kubigurira ntabwo bazayemera. Ikibazo iyo ubwira abantu batumva bitewe n'igihe. Abisirayeli babwiye Mose ubundi watuvanaga muri Egiputa utujyana hehe? ariko batangira kumbura amategeko n'ibitunguru byo muri Egiputa, kandi mwibuke amategeko n'ibitunguru byo muri Egiputa bajyaga babifite atari muri ntacyo zigutwaye ariko twirinde. Haleluya. Iby'isi barayivuga akanwa kayo karakuzura amaraso kubera ukuntu isonje irangira bamwe y'abana ariko nyine agacagaza iki ntabwo gucagaza. Umugambi w'Imana urahagije. Kandi ikindi cya kabiri, haleluya, agacupa k'amazi karangiramo, ariko icyo ashaka kukubwira ni uko iriba ritajya rikama rihora ridudubiza, ntabwo ari kure y'Imana umufunga. Haleluya, rihora ridudubiza. Imigisha y'Imana igomba kududubiza ku buzima bwawe. Imigisha y'Imana igomba guhora iteka ku buzima bwawe. Imigisha y'Imana igomba kuba yakoze ku buzima bwawe. Wayikenera utayikenera ndavuga ngo haleluya. Yesu nashimwe. Hari igihe Imana iguha ibintu ni ukuvuga ngo imigisha yayo ikaza, wakora utakora imigisha ikaza. Wari ubizi? Yesu nashimwe. Uzi ko iyo imigisha w'Imana ibintu byiza byose wabyifuriza wowe, hagira ubona inzu nziza akavuga ngo twagera wowe ufite amafaranga w'ibiyigurira ukagenda ukayigura ubuntu. Kandi wamara kuyigura bakavuga ati uzi ko y'amafaranga nari kuyabona kuri, ariko ntabwo ari umugisha wawe, wari umugisha. Usanga yapfuye iramubwira ngo reka, haleluya, ibintu utegereza muri wowe ni ibyawe.
ndashaka mbabwira bari barumva. Haleluya. Ni mwumve mwabarozi mwe, mwumve mwabagome mwe, mwumve mwabanzi mwe, mwumve uyu mureba Imana yavuze ngo ntizabura kumugirira neza. Nubwo Yesu nashimwe. Nari mbivugiye ku kantu wifuje ko gafite agaciro n'ibyo bivuga. Nizo mpamvu nashatse kubivuga. Urumva? Ariko Imana igiye gukorera igisumba icyo ngicyo we wifuje. Kuko icyo ngicyo ni gito ku Mana. Imana igiye gukorera icyagutse kandi iravuze ngo haleluya. Amata yawe n'agahinda karimo mu mutima. Imana ije kubiguza, ije kubigukiza, ije kubishyira iherezo. Haleluya. Ubuzima bw'inyuro Imana ije kubukuramo mu izina rya Yesu. Ubuzima bw'amazi y'agahimano n'ibyo kurya by'agahimano uranyumva, ije kubigukiza. Inzira izaca ntuyimbaze, ifite inzira zirenga ibihumbi. Ariko ije kubikora. Hari ijambo havuze. Amena. Ngo nta Imana izi kurinda. Imana ishobora kurinda umuntu utagira mituweli, ikarinda umuntu utagira serivisi utayifite, yabona ifite ikarinda umuntu utagira akazi, ikarinda umuntu ugira gute. Ati Imana nawe uzikuri. Imana ikugirire neza. Amen. Kandi ikugirire neza. Kandi ikuguriye iriba mu izina bagacuma kandi kageze ku ntebe. Reka ndimba nacu kimwe. Haleluya.
izakoraga ku buzima bwe, izakoreraga mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ubugingo bwe. Ndasinanije muri aka kanya amabanga y'imbaraga zawe zibohora, amabanga y'imbaraga zawe zirukana abazimu n'abadayimoni, nakubita imyuka yose yamugendaga yamukoreragaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, yamubuzaga gutera imbere, yamubuzaga kwaguka, yamubuzaga mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, gafunga imiryango, gafunga ibyo byose. Muri aka kanya nananiza, ndirukana, ndakubita hasi, ndatesha agaciro buri mwuka wose, buri gikorwa cyose bamukozeho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndabohora ubuzima bwe, ndabohora umubiri we, uhereye ndetse n'iteka ryose. Urakoze kubikoze mu izina rya Yesu, amen. Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, nsengeye uyu mugabo, imbaraga zawe zimuhe, ubwiza bwawe muri tangiye muyo. Ndasenga ndirukana ndakubita hasi imbaraga zose z'abantu zafashanya n'iziteza z'amahembe, ndananiza gukora kwazo kose, ndananiza imbaraga zizamugendagaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Izamutegereje, izamutegereje, izamushyiga, izamugiyeho, ndananiza izakandagiza, izarenze, ndananiza izo mu miyaga, izo zose zaje uburyo byazemo byose, ndakubita imyuka yose y'abarangi y'abajwe zizajya bigira ibitenge by'amahembe. Ndabohora umubiri we, ndabohora ubugingo bwe, ndabohora ibyo byose. Urakoze kubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Hari ibintu byabo bajyaga gukorera bakisaba kumenya cyangwa se bisaba rwose yambaga n'abadayimoni bamutera ngo mwishu bagashaka kunika basera abagabo batatu ubuzima bwawe bw'abagabo barabutera kenshi cyane baragera hano akunda kuza hagati y'ijoro ajya kumva mu gihe nawe se birahita gushikira hejuru, ntabwo bizongera kuza ku matwi mu izina rya Yesu. Mana kwirukana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ubuzima bw'Imana bubohore imigozi yose babuboheshe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Gukora kw'abazimu ndakunanisha, gukora kwa dayimoni ndakunanisha. Dayimoni sohokamo, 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 genda murekure, rekura ubuzima bwe, rekura ibyo byose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Rekura, genda musohoke. Dayimoni, dayimoni ndagutwitse, ndakwirukana, sohoka, sohoka, sohoka. Imbaraga z'Imana zirukana abari mu mutwe w'umupfumu, aho ufashe hose mugende, ndabananije ndabirukanye, umuriro w'Imana batwike, imbaraga z'Imana zirukane. Dayimoni sohoka, genda, genda, sohokamo, sohokamo, sohoka, sohoka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, ndakubita abantu, ndakubita abacuruzi, ndakubita nyabingi, ndakubita ibitenge, ndakubita amahembe, aho ufashe usanga wese ukomeza kose umugana kose mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana batwika, imbaraga z'Imana zirukane, ndababwira ngo nimusohokemo, abari mu nda, abari mu gatuza, abari mu mutwe, abari mu mugongo, mwese ndabirukanye, mwese ndabananije, mwese ndabacishije uburyo, musohoke. Umuriro w'Imana sohoka, dayimoni murekure, rekura ibyo byose, rekura, rekura, rekura. Ndagutwitse, ndakwirukanye aho muri bose, ndabashe, ndabananije, babujije uburyo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umuriro batwika, imbaraga z'Imana zibase, musohoke mugende, mumurekure wese mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Izina rya Yesu, mfashe ku gatuza, mfashe ku mutwe, ndabananije. Umuriro w'Imana, umuriro, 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 mushyire musohoke, mushyire mu muvemo. Umuriro w'Imana, umuriro, umuriro, nyabingi bitega mushi, amahembe, abadayimoni bo mu nyanja, abo mu mazi, abo mu birunga, abo yose, abo yose, ndabananije mu izina rya Yesu.
nta burenganzira dufite. Mureke urugende, mureke urugende, mureke urugende, mureke urumve mugende mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndabirukanye, ndabananije, babujije uburyo umuriro umwana n'abatwika n'imbaraga z'Imana zirukanye. Sohoka, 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 sohoka umurekure, sohoka ndagutwitse, sohoka ndakubanisha, sohoka. Isha wese, isha, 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 awufasha wose muri iyo nda, sha, muri iyo nda, muri iyo nda, muri iyo nda, umuriro, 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 ku maguru umuriro, mu nda umuriro, mu mutwe umuriro, mu izina rya Yesu. Pema, sohoka ushire, sohoka ushiremo, shiramo wese, shiramo, shiramo ndakwiruka, shiramo ndakwiruka, mu izina rya Yesu Nazareti. Abarundi mushe, nyamenyi mushe, ibitega mushe, amahembe mushe, amuri wose, amagwe wose, uko bumeze kose, mu izina rya Yesu. Isha, isha wese, sohoka, urinde demo, urinde, urinde, urinde demo. Nakubasi umuriro mwana n'umutwike imbaraga z'Imana zirukanye. Isha wese, isha wese, isha, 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 mu izina rya Yesu Nazareti. Demo, isha, isha wese, isha, isha, abarundi mushe, nyamenyi mushe, ibitega mushe, amahembe mushe, sohoka, sohoka mu muriro, murekure, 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 genda, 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 abo mu mugongo mugere, abari mu nda mugere, abari mu gatuza mugere, umuriro w'Imana, umuriro, umuriro, demo, isha igenda, isha, isha igenda mu izina rya Yesu. Sohoka, sohokamo, sohoka wese, sohoka, sohoka. Isha yose, shira, isha wese, isha wese, isha, isha, nakunanisha. Umuriro w'Imana murinda, umuriro w'Imana mu mugongo. Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Woreshe umuriro udasana, woreshe umuriro w'ijuru, woreshe imbaraga z'ijuru, abasizi mushe, abadayimoni mushe, nyamenyi mushe, ibitega mushe, amahembe mushe, mu izina rya Yesu Nazareti. Umuriro, sohoka, sohoka, shiramo, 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 muri agatuza avamo, muri inda avamo, hose avamo, mu izina rya Yesu Nazareti. Umuriro w'Imana, umuriro, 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 umuriro. Isha wese, isha wese, isha, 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 ndakunanisha, cyanakwirukanye, cyamujamo. Demo, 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 demo. Isha wese, cyo gusohoka mugende, sohoka, sohoka mu murekure, sohoka mu murekure, murekure ndakunanishe, murekure ndakwirukanye, murekure ndagutwitse. Umuriro w'Imana, imbaraga z'Imana, gukora kwinshi, imirimo n'imfano. Sha, isha wese, isha, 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 demo. Umuriro, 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 mu izina rya Yesu Nazareti. Umuriro, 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 umuriro. Sha, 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 mu izina rya Yesu. Demo, isha wese, isha, sohoka. Abarundi mushe, nyamenyi mushe, ibitega mushe, amahembe mushe, abo mu mazi mushe, abo mu mashyamba mushe, mu izina rya Yesu Nazareti. Moto, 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 mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Suso kugenda, ngava, shiramo wese, shiramo, nta mata atakuguta, nta mata ufite wo kuguta mu izina rya Yesu. Abazimu mwese, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Isha wese, isha, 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 isha wese, isha, sohoka, sohoka. Muri ayo maso, woreshe umuriro, woreshe umuriro, woreshe umuriro muri ayo maso, umuriro muri ayo maso, umuriro, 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 umuriro. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Isha wese, isha, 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 isha wese, isha. Nta mata atakuguta, sohoka mu muriro. Ndavuze, sohoka, sohoka, genda, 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 genda wese, muve mushira, genda. Nta mata ufite, murekure wese, shiramo mu izina rya Yesu. Shira, shiramo, shiramo, shiramo. Musikemo muri bangahe? Ari mu gatuza rero muvemo, muvemo, abari mu bitugu muvemo, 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 boresha umuriro udasanzwe, boresha umuriro udasanzwe.
n'amazi yo kubata gende ugende barumugire nyabingi soka biteka amahembe musoke mwese nagende soka genda shiramo mwese nagende shiramo muvemo ndavuze mu bigeni ndavuze ngo mushyire mute musoke musoke mugende mu izina rya Yesu twebwe twabatete muragenda cyane mugende musoke reka turebe urinde utagenda wowe uri mwegereze cyane adushyire ntabwo ugenda shiramo
mugende mushyiramo muri bangahe mushyiramo muri bangahe mushyiramo muri bangahe imyuka yose yamufashe kuri abo maguru, yamufashe mu mbavu, yamufashe kuri uyu mutwe, manisha umuriro, imbaraga z'ijuru zitwika abasimu n'abadayimoni. Ndavuze ngo usohoke muvana, usohoke mugende, genda, nyaruka, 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 muze gusha muri iyo umuriro, mu mutwe umuriro, ku maguru umuriro, mu izina rya Yesu, umuriro ku maguru, umuriro mu mugongo, umuriro mu mutwe, umuriro muri inda, mu izina rya Yesu. Dayimoni urahuka ujya he ko twakubonye ishanyira usohoke ugende, sohoka ndagutwitse moto wa mbinguni, moto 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 ku maguru umuriro, ku maguru umuriro, ku maguru umuriro, ku maguru umuriro, mu mutwe umuriro, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Dayimoni dayimoni ndakubwiye ngo isha wese, isha wese, isha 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 ndagutwitse, isha ndakuranije mu izina rya Yesu. muri iyo nda, muri iyo umuriro, muri iyo umuriro, muri iyo umuriro, umuriro ku maguru, umuriro mu mugongo, umuriro mu mutwe, umuriro ahantu hose, mu izina rya Yesu. Dayimoni isha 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 mu izina rya Yesu. Isha wese witujishishaga gutwi ndakwiruka mu izina rya Yesu, witujishishaga mu izina rya Yesu. abasi mwese mushi, abadayimoni mwese mushi, nyabindi mushi, ibitega mushi, amahembe mushi, mu izina rya Yesu. Dayimoni dayimoni ndagutwitse, dayimoni ndakunanije, dayimoni mubisha uburyo, dayimoni mubisha amahoro, mu izina rya Yesu. Isha isha wese, isha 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 urahunga ujya he mu izina rya Yesu. Dayimoni isha wese, isha sha sha mwiro w'ijuru, mwiro w'ijuru, muri iyo nda muriro, muri iyo muriro, muri iyo muriro, mu izina rya Yesu. ibyariye ibyanyoye, mu izina rya Yesu. ndabatwitse, ndabananije, ndabirukanye, babusha amahoro, mu izina rya Yesu. Isha wese, isha sha isha wese. Dayimoni cy'umuriro urajya he urahungira he? Mwiro w'ijuru, muriro muriro, sha wese sha. Dayimoni dayimoni ndakubaza, urinde dayimoni, urinde urinde ute murimo muri bangahe mwavuye he kwa Yezafani? mwaje ryari? muri iki cyumweru mufite umugambi uwuhe? mwamaguje no kuza gusenga? ndabatwitse mu izina rya Yesu. muri Imana n'ubatwike, muri Imana n'ubatwike, imbaraga z'Imana zibiruka mu izina rya Yesu. isha wese, isha banzushe, banzusha bose mufashe yegera. yaje adakandagira mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. mwafite umugambi we murashaka umusaza? muvuge imigambi yanyu yose. ntabwo muri umushinga agakecuru ka murakagira gute? murakagira gute? yemboresho muravuga ku birenge, mboresho mu mugongo, mboresho mu izina rye, mu izina rye. nakubwiye ngo wijya kutwicisha mbere. muriro w'Imana, muriro muriro, nimuva murajya he? musubiye murakagira gute? none mugenda muzagaruka
ngaho musezere mugende mu izina rya Yesu. Musezere muvuze induru mugende, muvuze induru mugende, muvuze induru, muvuze induru, umuriro, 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 mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mushire mu mugende, mugeze mugende, mugeze mugende. Rwamame ngaho mwishire, abikaye Mose kitanda, mwishire muri we, mugende mu bari mu kubambura mu izina rya Yesu. Mugende kwamagana. Nyine musohoke mugende mu bari we ntacyo amuhoranye bari mugiteraho ingaruka mu izina rya Yesu. Mwasohotse bagiye mwishire iziri mu mutwe, ziri mu mugongo, iziri mu maguru, ziri mu nda ye, ndazinanije mu izina rya Yesu wa Nazareti. Umuriro w'Imana utwika, umuriro w'Imana ubohora, umuriro w'Imana uratwitse ububasha, uratwitse ububabare, uratwitse nyabingi, uratwitse ibitego, uratwitse amahembe. Musohoke mugende mu izina rya Yesu wa Nazareti. Bahujije uburyo bahusha amahoro, mumuvemo ibyari byatambutse, byamuteye, byamwishuye, byamwatuye, mwese bahusha amahoro. Musohoke mugende, umuriro w'Imana uratwika mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mana mesina desiseye murinda abazima n'abadayimoni bari murinda, uburibwe bwose bari murinda, ibizima n'abadayimoni, ibyaye ibyaye byatambutse, byamutaye, byamwishuye, byose byatisize bari murinda. Ndabananisha musohoke mugende, umuriro w'Imana n'ubatwika, imbaraga z'Imana zirukane. Ndategetse mu izina rya Yesu mwazimane musohoke, imyuka yose yakoraga murinda yose ndayinanishe mu izina rya Yesu. Bohoye imigozi yose yari gushinga, sohoye uburibwe n'uburwayi bwose, urakoze kubikoze mu izina rya Yesu. Mana mu izina rya Yesu usengeye ubu buribwe cyangwa se uburwayi buri muri iyi nda, nanditse bigazaza kuzapikirikanya abarwayi bazakira. Nanjye mwanditse bigatandukanya abasirukanye abadayimoni bw'ibwa barajya twese y'ibitega, uburwayi bwose bari muri iyi nda mu izina rya Yesu arateka abanamisha ndabwirukanye. Mpamagaye imbaraga zibohora, mpamagaye imbaraga zirukana abazima n'abadayimoni. Urakoze kubukije mu izina rya Yesu. Nakubaza umuriro w'Imana n'umutwe imbaraga z'Imana zimwirukana. Wavuye bazuka muri bande Hey!
Barakita murabishobora. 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 Musoke. Musoke. Muri bandi muri nyabindi muri tayari abantu muri. Musoke. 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 Bukagiritse. Musoke. Mageze. Masubiyeyo. Mu gicaniro cyari cyabari. Murasubakaza. Karoti kwande. Karoti. Kwande. Ayabanje. Bamusoro mushuru. Mugende panona. Mugende. Mageze. Ni mama mutashiri bape mu mutwe. Kabo muri kuri gicire. Muri kuri gicire panona. Makivuyemo. Muri make muteje. Mugisohoke murona. Mugisohoke. Muzongera kuva. Ngamusohoke mugende panona. Mugende. Muve mutashiriba. Muve mu mutwe. Magezeyo. Mageze karoti. Ngaha kwa masone. Ekuri byose. Sana zatemana kwa musego tatafesoro segeye uyu mwana n'umwana wa Imana arabushwe n'agahinda abushwe n'ibibazo abushwe n'uburwayi abushwe n'ibigeragezo binyuranye ariko ndabahora ubuzima bw'abantu umubiri we ndakugize mu buhoro imigozi yose mu izina rya Yesu ari mushye ubuhoro imbaraga z'umwijima zose zimushye mu izina rya Yesu agahinda gasohoka kagende ibyagutera akagahinda wasimuna abadayimoni bagahinda bamusohokemo imbaraga z'umwijima zagahinda zimuvemo mu izina rya Yesu wa Nazareti uburwayi bwo mu nda busohoke buvemo ndananije izo mbaraga ndatesha agaciro wasimuna abadayimoni mu izina rya Yesu ndatwika ndakongora ndirukana ndatesha agaciro imbaraga zose bamukoreragaho dayimoni wamugeneraho ndakubwiye ngo sohoka mu izina rya Yesu sohoka umuvemo sohoka umurekure genda mva ku buzima bwe va mu bye byose genda ndakwirukanye genda ndakuranije genda ngurije amahoro ubujije uburyo ubujije umutekano mu izina rya Yesu urakoze Mana kugoye kandi ukamukije mu izina rya Yesu amen. Imbaraga z'ukabirazi n'abadayimoni ndakubitasi ukora kwawe ndakubitasi n'ukabaranja bakizanya bigirije mwebwe ndananizaba ikintu cyacyo cyose uri Imana ikagusenga urakoze ubikoze mu izina rya Yesu. Yesu sana turi Imana ikagusenga udataka besoraho isengeye mama imbaraga zose z'abazima zabugenda imbaraga z'akubanya imbaraga z'Amerika ndazinanije mu izina rya Yesu sana turi mama imbaraga zibora mama imbaraga z'kanwazi n'abadayimoni ababoshye Mana mu izina rya Yesu sana turi nabananije ababoshye muri yose nabananije iyi misonga mu bavu mu izina rya Yesu ibitero byamuteraga byose mu izina rya Yesu sana turi nambaye ibiganza bohoye ubuzima n'abadayimoni bose bari kuhaga nirukanye imbaraga zose z'ubuzima ku buzima bwe ndabohora ubuzima bwe ndabohora ubugingo bwe umubiri we uri Imana igira neza sede yinda yambaye ibiganza Mana nirukanye abazima n'abadayimoni n'uburyo bwose butandukanye ibyaboshye cyangwa byayisize ndabinanije mu izina rya Yesu wa Nazareti ahubwo ndabohora Mana yinda reka zabyare neza nk'umuhemu nibura byose bitange kuko Imana ikagusenga urakoze kubikoze mu izina rya Yesu amen. Bari mufite mugambi we nuko kwicara bakavaho murabishoboye yarabanane musohoke murere muhite musohoka mugende musohoke oya se musohoke kugeza karangwa mugende mu izina rya Yesu mugende musohoke ndabirukanye musohoke ndabananije musohoke muri Imana mubatwike sohoka nakoze mugende nimugende ntabwo mugende murumva mukaze
Murumva mukomeye. Okay, ngaho mugume motere. Ngaho mugume musha. Mugume musha. Muri w'Imana watwika. Bagaze bazigume zibatwika. Zibase. Hanyuma mukanya muragenda tutababwiye. Mwizina Yesu. Muragenda tutababwiye. Mwizina Yesu. Moja unahungulia isa kwa kutagenda. Bavuze kutagenda. Na bareka bigere bate. Na twese mwe. Mwe mafuyi. Ntabwo mashoboye. Wese muramushoboye kumwica. Muramushoboye. Ngamusoke pare n'amagambo menshi ukeneye kuri mwe. Ntabwo mugende. Sawa. Let's go to the tubabaje. None n'ibindi murabyemera. Mugume mu gusamushe. Niki? Gauni mu mwica tubere. Kuki mutamwicira imbere yanyu? Jye nabica. Murazi. Ngaho rero n'ubundi wa munsi musohoka. Fana, ndabategetse. Sohoka. Bareka tatuwaje. Rimwe sohoka mu izina Yesu. Kabiri sohoka mu izina Yesu. Gatatu ndahoze kuva mu gende mu izina Yesu. Genda. Uracyashaka kubamo? Uracyashaka kubamo? Mbwira niwe gishaka. Sohoka genda. Vanga ufashe nyiranga. Sohoka. Aure nazo gitoko kubamo. Sohoka mu izina Yesu. Ugeze agenda. Musohoke nyine. Ngaho ugeze mugende. Mugeze penya barongo. Ngaho musohoke mugende. Mugiye musemo murangaye. Mugwe ko icyo wasigaye wowe. Sohoka. Nusaza gasohoka. Genda. Shabazi mwana batayi n'urukanya baragirukanya twese nirukanya n'irukanya biteganakanya mahe diamond sohoka muri Imana musukura ntabwo mufite n'aburenganzira mufite n'amara mufiteho sohoka nakonaje sohoka nakwemeye sohoka gushamaho diamond bamwese sohoka ngaho genda nakunanisha bamunda bamugongo bamugatuza bamumaguru aho fashe hose aho uri hose ukomeze kose imigambi afite yose ndakwirukanye mu izina Yesu Nazareti. Sohoka genda sohoka wese murekure rekura mu izina imbaraga z'ijuru sohoka murekure wese bamugende genda wese nakwirukanye genda nakunanije abazimu abarongi nyabingi ibitega amahembe aho muri hose bamufashe hose uko meze kose uko mugara kose imigambi afite yose ndabirukanye mu izina Yesu Nazareti. Sohoka genda rekura ubuzima bwe rekura ibyo byose mu izina Mana mu izina rya Yesu sengera umwana imbaraga zose z'umwishyura imbaraga zose abasina bagerageza gusera neza mbyagaho ndazinanisha mu izina rya Yesu zose zimeze kose kana kose ngambo zose yose ndazinanisha za karani zigwabo mu izina rya Yesu nanisha ibyo bavuze byamutaye byamushije byamashyo nanisha gukora kwabyo kose mama imbaraga za kuri umwana kazimuhore n'umwana muto Mana mugire neza byaragabona ibisimba by'ibikoko abasina ndemurate mu bisimba kazabisho ibisimba birukanye kuri uyu mwana ahubwo natuburiza kuri we umugire neza kugira umugisha muri Imana gusenga niko se imbaraga zose abanye zamurikaga izo zose nawe nazinanije mama kugira neza kwa ubuzima bwe reka umutabara umuhore umugire neza kugira umugisha muri Imana gusenga urakoze kuza mu
umurimo ntabwo woroshye ariko dushimiye Imana ishobora byose kandi Imana irera. Ndumva twateraye benshi z'abantu bamaze kubohoka, sibyo rata ubundi nkahereza mwarimu akadutangariza amatangazo. Tugiye gutera Elisha kumuhagurutse. Shimira Imana ko ibohoye, shimira Imana ko ari ikoze muri Siyoni, shimira Imana ko yarabikijije, shimira Imana ishobora byose ko yarabikuye hino. Rimwe, kabiri, gatatu. Dushimira abakozi b'Imana abigishije, ababwirije, abakoze bose uyu munsi, abaprotokole, abadiyakoni. Dushimiye kandi umuyobozi wa gahunda, ni ukuri Imana imuhe umugisha. Ubwa mbere ayoboye ahangaha ariko nabonye ibintu asanzwe azi, ni ibintu asanzwe azi. Rero n'ubutaha muzamubona, hari n'abandi muzabona no kuwa gatanu utaha, ni benshi tugiye kuyabona hano kugira ngo twese turusheho gufatanya umurimo w'Imana. Dushimiye kandi nanone umukozi w'Imana Jado, uyu munsi niwe wakoze kuri kamera, na Imana imuhe umugisha kandi ikomeze kumwagura mu izina rya Yesu Kristo. Rero ku cyumweru dufite amateraniro abiri. Muri itangazo tuzaterana iteraniro rya mu gitondo nk'uko bisanzwe, tuzarisoza kare saa sita n'igice. Saa sita n'igice tuzaba dusoje kugira ngo tube dutangira irya kabiri, tuzatangira saa 8 zuzuye. Ndumva binabaye byiza, binashoboka kuba nayitangira mbere yaho, bizaterwa n'igihe, ariko dufite amateraniro. Ku cyumweru rero iteraniro rya kabiri zaba ari igiterane gikomeye. Dufitemo abakozi b'Imana, dufitemo abaririmbyi, dufitemo amakorali, ari korali twatumiye izaba iri hano, kandi korali ifite amavuta pe, korali ikomeye irimo abantu benshi cyane. Yesu ashimwe cyane kandi Yesu ashimwe. Kera yitwaga Tumayi, ariko usinzi ukuntu basigaye ngo barahimbye kuko ni rayitwa yaragutse cyane. Nikora muri bagutse basiye rimwe, irimo abantu barenga 50 barimo pe, ariko wenda bashobora kuzana ari nka 30-40. Rero munyemerere rwose wa Kristo Misiyoni, ku cyumweru muzazibuke kandi mwiteguye ko tuzaterana amateraniro abiri. Imana ibahe umugisha. Rero kuwa gatanu n'ibisanzwe nagira saa 3 tugasoza saa 10 kuwa gatanu muri abashyitsi tubwire. Rero abantu abadiyakoni, abaprotokole, abantu turi mu nama yashize, abafite wa musanzu twemeza tuzatanga ubwabo bashyitsi. Iri teraniro ryagiye baze kuza kundeba tuwutange kugira ngo tuze twakira abashyitsi. Numva amatangazo arayo andi ubona aho ku cyumweru twahaguruka n'ubundi tukigira umushumba akagiresha umugisha, ubundi ku cyumweru mukaziruka. Kandi ikindi tubasabye murarike ku cyumweru. Reka ntunganire mwarimu ku cyumweru ntabwo ari amateraniro abiri, ahubwo nyuma ni igiterane kizaba gifungura. Harimo ibintu bibiri, harimo gufungura itorero ryacu hano kuri uyu musozi, harimo no gufungura amateraniro ya kabiri tuzahora dukora buri cyumweru. Urumva rero muzararika abantu bazaze kuko kizaba ari igiterane, ntabwo ari amateraniro ahubwo ni igiterane. Hazaba usibye n'iyo korali avuze, hari n'abandi bazaba bahari babaramye cyangwa baramya Imana. Hari n'abandi hari amakorali azari nka 3 b'abashyitsi, amagurupe 3. Iyo right choir hari n'abandi bazi Imana cyane muzababona.
cyane, ariko hari n'abandi babyina muzababona n'amakwari yacu nayo ahari n'abavuga gutuma ubwo n'abashyitsi. Aho hose uzatinda azabaze ngo protokole ngo nicara hehe, ukazasura mu rugo kwizaniriye, si byo? Imana ibahe umugisha. Reka turambure ibiganza tubaheshe umugisha mu izina rya Yesu. Mana Data wa twese uri mu ijuru, usengeye ubwoko bwawe, niwe waburanitse umubare hirya no hino impande zitazimo wakaritse hataramwe, ubazana imbere y'ubwiza bwawe. Ndagushimye ko ibyo wakoze no kubikora bikoze, kuko wavuze ngo ntawaje imbere ngo atari uko yaje, ahubwo Mana mu izina rya Yesu Kristo tukagushima ko wahindura amateka, abarwayi ukaba wabakije, ababoshe ukaba wababohoye, ukakoze imirimo n'ibitangaza, kandi ukaba uvuze ko ugiye kubagirira neza n'ubwo n'abantu batabishaka. Ibyo rero byose turabigushimiye kuko uri Imana isohoza amasezerano. Bagiye kugenda ugendana nabo, ubarinde mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri, ubarinde nabo ndetse n'ibyabo bazagaruka bagushima bavuga imirimo n'ibitangaza wabakoreye. Baha umugisha n'Imana, nanjye mbahesheje umugisha nk'umutambyi. Urakoze, tuguhe amashyi tugushima mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen. Nimakire umugisha w'Imana mu izina, nimakire amahoro y'Imana mu izina. Ubu n'amahoro mufashwa mukarebana namwe mwese hamwe n'abanyu bose muri Itorero Siyoni. Imana ibahe umugisha, muramuka nawe utakirimo, nta mategeko rihana mu izina rya Yesu. Amen.